Uwiteka yihanganira imigeragezo byose. Intambara uhura nazo n'ibisongora nazo ntabwo kukumbya uko ufite uwo mubiri ntabwo kukumbya uko usa gutyo ariko zikwirirwa bakogesha ibyombo ugasasa ibitanda bararaho bantu amafaranga rero butwaye ariyo yarangiza niba wari uzi kuri mu nzu y'ubuntu uzi ko ufite amabyi mu mutwe utari na muzima wowe Nuzigera iyo mukozaho amazi. Uko umwana afanyijwe mu bwoko bw'Imana. Umva! Nje na kuba kiri mu ari cyo gomba gutekereza. Iyi nzu yiba. Nutabikora byihuse. Ngakomeza gukubitika hanze. Utampereza ibyanjye. Uraza kubona amaraso yanjye. Papa. Eh? Ya yarambwira. Ingirene sko byakabaye.